kuba udafite umwanya wo kujya gusokoresha umusatsi wawe muri salon ntibivuze yuko ugomba gusa nabi. Ibi nawe ushobora kubyikorera uri mu rugo kuko biroroshye cyane kandi birahendutse. Mu bikoresho rero uzakenera harimo amavuta yo gusiga mu mutwe, menshi imwe, igisokozo n'agafungisho k'umusatsi. Tangira usiga amavuta yabugenewe mu musatsi wawe kugira ngo urusheho gusa neza kandi uze kurambuka. Nurangiza usokoze neza. Fata amavuta ya gel usige nanone mu musatsi, hanyuma ukoreshe igisokozo cyabugenewe usokoze uryamisha neza umusatsi wawe ku mutwe. Gutega igitambaro mu mutwe byibuze iminota 5 bizafasha umusatsi wawe kuryama neza ku mutwe. Urabona ko bisa neza cyane, wagira ngo hakoreshejwe ibikoresho byo muri salon.